Uwamahoro Olive, umukobwa ukomeje kuzamuka muri sinema nyarwanda, yavukiye mu karere ka Rubavu. Ubu impano ye yo gukina amafilimi ayikorera mu mujyi wa Kigali. Ni umukobwa ufite ibyiyumviro byo kugera kure muri sinema nyarwanda. Kuri ubu avuga ko byibuze 1500 akina filimi ariyo yishyurwa. Intego ni ukuvaho kuri ubu ngubu ari akagera kure cyane hashoboka. Ushaka akagukorera filimi, muravugana akagukorera. Ubundi nawe icy'ingenzi ni ukumwishyura. Intego afite cyane kuri ubu ni ukuva kuba yakinira abandi nawe agakina ize bwite. Kuri ubu kandi byose ni ubyikorera, gusa ngo abonye manage nabyo ntibyamugwa nabi. Icy'ingenzi ni uko atera imbere akava aho yari ari kuri ubu akagera kure cyane. Yewe n'uburyo ubaye wifuza kuba mwakorana, kugeza ubu wahamagara kuri 0788 363 2020 cyangwa ugakura ikiganiro kuri Sweet TV Rwanda. Niba ushaka kuba wamutera inkunga, byose wabimenya unyuzaho. Ese mu buzima busanzwe uyu Olive akunda iki? Akunda nde? Ninde wamukunda? Yagize n'icyo atangaza ku muco wo guca imyeyo, wowe se wumva ari ngombwa? Ikiganiro kirambuye ni kuri Sweet TV Rwanda. Umaze kumva ibigwi byawe, tukuvuze kobwa uri muri sinema nyarwanda, ubundi Olive ni muntu ki? Abanyarwanda bo bamaze kumenya uwo uriwe, ariko noneho tugira ngo tubyumve mu ijwi ryawe, ubundi Olive ni muntu ki? Murakoze cyane. Olive ni umukobwa nyine uri muri sinema nyarwanda, afite imyaka 20 nk'uko wabivuze. Byinshi wabyivugiye. Olive ni umukobwa w'imyaka 20 uri muri sinema nyarwanda, ukeneye kumwifashisha wenda muri filime yiwe igiciro wakiguze. Hanyuma ni gute wagize ikintu cyo kujya muri sinema nyarwanda? Byakujemo gute? Byagenze gute? Nanjye kuva mbere kera nkiri umwana najyaga ndeba sinema nyarwanda, nkumva nyine mfite ishyaka ryo kuzaba nk'abasitari bamwe na bamwe, kuko like ikintu cyatumye nkunda sinema nyarwanda cyane ni filime Fabiola yakinnye. Nabirebaga nkumva nanjye nshaka kuba nka we. Yes. Nkomeza nyine. Kandi muranasa? I don't know. Ntabwo mbizi, ariko uko biri kose mu byatumye nkunda sinema nyarwanda. Yes. Filime ya Fabiola Maria Rukundo we na Manzi yatumye nkunda kuba nanjye nakina sinema nyarwanda. Kuri ubu ngubu umaze gukina mu mafilime angahe kugeza ubu ngubu? Kugeza ubu ngubu umaze gukina amafilime 3. Si na ngombwa kuyavuga kuko twaba tugiye kwamamaza kandi ntabwo batwishyuye. Noneho reka turebe, ubona kuba ikintu cyo kuba uri muri sinema nyarwanda wumva bizakugeza he? Yes. Kuba ndi muri sinema nyarwanda hari aho izangeza, uko natangiye sikonje hari aho navuye ntangira, hari naho ngeze. Niyo mpamvu mfite icyizere ko hari n'ahandi izangeza hatari ahandi. Hanyuma kuri ubu ngubu nakwibaza ikibazo nkavuga ngo ese noneho nimba warafashe umwanzuro role model wawe wamutubwiye cyangwa se ubugenderaho muri sinema nyarwanda, muri filime wakinnye haba harimo izawe bwite cyangwa n'iza abandi wakinnyemo gusa? Ya filime nakinnye ni iz'abandi, ariko ubu ngubu intego mfite ni iyo kuzakina iyanjye. Filime turakeka zirahenda, wumva igishoro cyo kuzakina filime yawe uzagikura? Igishoro ntabwo nakibura, kuko tayari izo maze gukinamo hari icyo nkuramo. Niyo mpamvu wenda nshobora kuba mfite intego yo kuvuga ngo nzakina iyanjye bitewe n'aho izo nkinamo zimaze kunkura n'aho zimaze kungeza. Niyo mpamvu navuga ngo uko biri kose mu byo ntegura no gukina iyanjye birimo. Kuri ubu ngubu uramutse ugize amahirwe icyorezo cya COVID-19 kikavamo, ukagira amahirwe yo guhamagarwa ku mugabane umwe w'i Burayi cyangwa se muri Amerika, nk'umunyarwanda kazi ukina sinema nyarwanda, wumva icyo kintu wagifata ute? Birumvikana nyine ni ikintu cyiza, ni cyo kwishimirwa, kuko nimba uvuye mu Rwanda ukaba ugiye wenda muri Amerika ni ibintu buri wese yakwishimira, sibyo? Ugomba kujyaho nyine nk'umunyarwanda kazi byanshimisha noneho wumva ari iki wagenda ugakora nk'umunyarwanda kazi? Icyo nagenda nkakora nk'umunyarwandakazi, icya mbere ni ukugenda nyine mfite umuco ugaragaza umunyarwandakazi uwo ari we, ndetse n'ikindi nkagenda nkagaragaza ibyiza u Rwanda rufite. Noneho ubu ngubu uhawe nka
dufite Rwandeya, dufite amakampanyi y'indege menshi agiye atandukanye kandi n'abantu bagenda bakoresha abashitari mu buryo runaka. Uramutse uhawe ku branding society imwe hano mu Rwanda ukayi brandinga mu bihugu byo hanze, wumva ari igiki wajya ukora kugira ngo u Rwanda rusheho gusurwa cyane, ko dore ko turi no muri gahunda ya Visit Rwanda? Aho ngaho ikintu nakora ni ukugerageza kugaragaza ibyiza bitatse u Rwanda kugira ngo rusheho gusurwa. Kuko uko ugaragaza ibyiza ufite niko urushaho kubona abagusura cyangwa se urushaho kwinjiza. Icyo nakora ni ugukora buri kimwe cyose kugira ngo ndate ibyiza u Rwanda rufite. Mu myaka 20 umaze uvutse, uteretswe n'abagabo bangahe? Sha, reka ngwize ukuri. Ntumbeshye nyine. Ntabwo nakubeshya, birumvikana, ariko uko biri kose abagabo banditse ntabwo nakubwira ngo ni bangahe. Ahubwo faza yumbaza ngo wenda uwakundanye na bangahe ko abandetse. Ariko njye nkubajije ikibazo nifitemo ni uko ushatse kunsubiza ibyaha. Ndakubajije nti uteretswe n'abagabo bangahe. Hari igihe ushobora kuba warateretswe n'abagabo barenga ijana mu myaka 20 yonyine umaze uvutse. Ku myaka 20 yanjye mfite njye kubeshya nakubwira ngo abagabo banditse bose. Ntabwo uzi umubare. Ntabwo muzi kabisa. Aha, ugiye kuri wambonye. Umaze imyaka 20 nta utari umustar. Watangiye urugendo rw'ubustar. Kandi umubare w'abagabo baguteretse ntuwuzi. Ubu noneho bagiye kwiyongera. Abafite amafaranga n'abatayafite. Urumva management y'abagabo uzayikora ute? Kuba ngiye wenda kuri wambonye cyangwa se kwangiye kumustar, ntabwo bigiye kuba intandaro yo kuba nananirwa kumanaginga abagabo bazanereta. Mfite uko nzabamanaginga, usibye yuko wenda uko wari kunereta ntari nawe umustari bikakorohera, siko ubu ngubu byakorohera. Bisaba ikofi. Bisaba ikofi, birumvikana. Niyo mpamvu ubwo nyine zaba afite ikofi azaza, ariko nawe ntabwo ari muri kofi yose dupfa kwakira tu. Ushobora kuba ufite ikofi ariko imitekerereze umuntu abona iri dawuni, ariko ufite ikofi ufite mind, utekereza neza fresh. Kuri ubu ngubu ninde muntu wahabwa amahirwe yo kuba manager wawe, kuba manager wa Olive? Yaba ari umuntu umeze ate? Ya, kuri ubu ngubu wenda umuntu waba manager wanjye cya mbere agomba kuba afite wenda amafaranga kuba yanshoraho, icyo ni kimwe. Akaba afite wenda kuba yangira inama yo kumbwira ati, kuko manager nicyo kinabereyeho, kuko yavuga ati dukora iki, ibi n'ibi n'ibi, wakumva nyine ari tayari kuri ibyo byose, kuba yankura aho nsanze ni managinga akagira ahandi hantu ngeze. Yesu, ubu ngubu ndumva yaba manager ntacyo byabitwaye, tubaye twumvikana neza ku mikoranire yanjye njye nawe. Ari ukumanajingwa n'umugore no kumanajingwa n'umugabo wahitamo iki? Umugabo ko ahanini ntabwo nkunda gukorana n'abagore. Reka nongere ngaruke nibariza ikibazo. Ubundi Oliver akunda kurya iki mu buzima busanzwe? Akunda kurya iki? Sha, nakubeshye nkunda inyama. Inyama? Yes. Abantu bo ku mazi ubundi tuzi ko bakunda ibintu bijyanye n'amafi. Abihazi. Kubera ko havukiye. Yes, naravukiye imyaka yose nahamaze nibyo naryaga. Ariko niba ngo ubukene nyine njya mwumva tu ndagikunze nyine. Tubibutse ko ubusanzwe kandi tubakorera digital marketing, dutegura ubukwe no kubuyobora, protocol mu birori bitandukanye, kuyobora ibiganiro yaba online ndetse no kubitambutsa, documentary na video z'ubwoko bwose, yaba gukamera ubukwe ndetse no gukora indirimbo z'abahanzi. Ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 0786 96 93 20 cyangwa utwandikire kuri WhatsApp 0703 04 5 7 8. Sweet TV and Sweet Radio, we are here to advertise your business. Ya, turagarutse mu kiganiro cyacu, ni nyuma yo kwamamariza badutumye. Murabizi ko tuba tugomba kugenda tunamamaza. None Sweet TV Rwanda, nanjye ndi Imana Honda Jean Paul. Kandi reka mbabwire ngo kuri uno munsi nkuko nakomeje kubabwira, turi kumwe n'icyamamara umukobwa nanjye kuvuga ngo ni umukobwa kazi, ahubwo ni umukobwa w'umunyarwandakazi, umukobwa ufite amamoko cyangwa se inkomoko hariya mu karere ka Rubavu. Ni hariya rwose ku mazi, ba bantu mukunda gusohoka murabyumva ko ni hahandi mugenda mukarira ubuzima, mukarira iby'inyanja, mukarira nyine namwe murabyumva. Turacyari ku buzima bwe muri rusange bwa buri munsi. Nari maze kumubaza nti ese manager yumva yahitamo ni uwuhe hagati y'umugabo ndetse n'umugore? Kino rero nawe adusubije atubwiye ko
rwose amahitamo yari umugabo ubwo rero abagabo mwese mwifitiye ku ikofi reka mbabwire ngo mushobora kuba mwamarajinga uno mukobwa uri muri sinema inyarwanda aha reka nibarize wari ukitubwira ku bijyanye na management yawe ese muri rusange kuri management yawe wumva ni igiki wumva ari hehe manager yakugeza muri rusange nko kuvuga gati nicyo nshaka nuko yankura kuri revenue mwakangeza ahandi aho numva wenda yangeza naho ubu ngubu nge ntabasha kwigeza kuko wenda nimba hari mbasha gukina filime ariko nakiniza abandi numva ashobora kuba yankura ku rwego rwo gukiniza abandi ugakangeza ku rwego rwo gukiniza abandi kuko niyo papasi mfite cyangwa se niyo ntumbero mfite ubu ngubu kuri ubu se ko iyo umuntu akina filime ugenda umenyana n'abantu benshi bagiye batandukanye ukamenyana n'abakinnyi bagiye batandukanye biroroshye ko umukinnyi wa filime ashobora kubona abakinnyi muri rusange atanahenye wowe iyo ntambwe waba warayitangiye kuyitera kugira ngo ugende byibuze wegeranya cyangwa ntabwo uragira impano yo kuba wakwandika filime yawe muri rusange kuba nakwandika filime wenda ni ikintu nshobora gukora bitewe n'uko niyizi cyangwa se iki ni ikintu nshobora gukora ariko kugeza n'ubu ngubu icyo navuga kibura cash zo kuba nashora muri filime ariko ndabizi neza ko mu gihe gitoya cyane bitewe n'uko ndi kubona aho ndi kuva n'aho ndi kujya ndabizi neza ko izo cash zizaboneka naho abakinnyi bo kuba nakinisha biri aho ngaho nziranye na benshi ntabwo kame nabwira umuntu runaka dusanzwe dukinana muri filime ambwira ati mfite porojini ngwino mfashe dukore ndakeka atajya mu bintu byo kunyishyuza noneho reka nibaze ese insanganyamatsiko cyangwa se wumva ikintu kikorohera cyane mu gukina ari ikihe rori korohera ni iyihe rori nyorohera gukina ya mbere ni ugukina ndi romantike kuko mu mafilime menshi nakinnye ayo atatu nababwiye abiri mfitemo rori ndi romantike indi nini niyo mfitemo rori runaka ariko rori nyorohera ya mbere ni ugukina ndi romantike bivuze ngo no muri wowe n'ubusanzwe uburyo umuntu akina umuganugana kariho kandi ubwo n'umuntu akina ibimurimo bivuze ngo n'ubusanzwe uri romantike wumva umugabo wahitamo ari umugabo umeze ate icyo kibazo mbaje ndumva kingoye kuri njyewe wenda ok noneho reka tube turekeye aho ngaho ufite inshuti nta nshuti ufite turi kuri wambonye niba hari uwo wabeshaga ko umukunda muri kano kanya arahita abibona ko nta nshuti afite urabyemeza ko nta nshuti ufite ntayo mfite abafurendi basanzwe gusa ko nta boyfurendi mfite ok wa mugabo we nimba wari usanzwe wishyira mu mwanya wumva ko uyu mukinnyi wa filime agukunda cyangwa se Olive mukundana arangije kutwemerera ko buri wese afite kandidatire yo kuba yajya kudraga cyangwa se yajya gutereta bisobanuye ngo nta nshuti afite arabitwemereye kuri ubu ngubu noneho ndibariza umugabo wumva nyine wahitamo ni mugabo nyabaki nicyo kibazo noneho ngarutse kubera ko maze kumenya ko noneho nta nshuti ufite umugabo wagutereta ni umugabo umeze ate kondisiyo ya mbere igenga wenda umugabo wantereta ni kuba afite ikofi icyo nicyo cya mbere nta by'urukundo rapi oya urukundo rurahari ariko ntabwo washobora kunkunda nta kofi ufite kuko ikizangaragariza ko nkunda ni uko ubasha gukemura wenda bimwe mu bibazo mfite kandi ntiwabikemura nta kofi ufite nabagabo njye mbaye nkuyemo akarenge nubwo njye nabirangije ariko ndumva bigoye ntabwo mwicira isoko ariko reka ngaruke mbaza ndabaza ikibazo uri umukobwa kuri ubu ngubu kugira ngo umuntu yubake urugo kera twagenderaga ku mutima ubona n'umukobwa ariko kuri ubu ndumva noneho ikigenderwaho ari ikofi icyo kintu tuzabasha kugihuza gute n'urukundo cyangwa tuba amafaranga aze urukundo ruze nyuma nese kangwaze ikibazo ndakubajije nanjye bamusubiza kugira ngo mbaze kugusubiza ikintu cya mbere ubu tuvugana njye byo ndi gutekereza ntabwo ubizi ntabwo mbizi niyo mpamvu utambwira ngo urukundo kuko urwo rukundo umbwira ntabwo nzabasha kurubona utankemurira icyo nakubwiye sibyo kuko ndakeka noneho wavuga ngo nta jeteme inzara gutema bishatse kuvuga ngo ntabwo uzaza umbwira ko nkunda kandi utabasha gukemura bimwe mu bibazo ngewe ntabashije kwikemurira ibyo azakemura ni ibibazo byakemurwa n'abandi muri rusange ngiye kuza umbwira ngo uraza gukemura ibibazo byakemurwa n'abandi muri rusange icyo gihe icyo nshaka ni uko
kuko icya mbere cyo iyo uza gusanga nange nta mafaranga mfite cyangwa se ndi umuntu uraho ngaho nyine usa nabi kuri buri kimwe nago ari kuza kunereka nimo uko nsanze wowe urashaka kurengaho nshaka kurengaho nimba uzaza kunereka aho nsanze utari ubashe kuhankura ngo ugire aho ngeze cyabro nakubwira nyine ukabawuciye kaba wigendeye kabisa. Aha, noneho wowe kuri ubu ngubu wumva uramutse ukunze umuntu ahita ubimubwira cyangwa wategereza we ukazagenda umwagresa gake gake? Njye nagukunze. Kuza kubikubwira ndumva ari ibintu byoroshye. Yes. Kuko nagukunze nshobora guti ndakuza kubikubwira nkasanga hari undi wagukunze akabikubwira. Niyo mpamvu njye nagukunze kuza nkabikubwira ni ibintu biri very easy. Yes. Tugaruke kuri sinema nyarwanda, wumva kuri ubu ngubu sinema nyarwanda igihe uyiziye wumva yaramaze kugera hehe? Ubu sinema nyarwanda nkurikije igihe nahereye nyine ndeba amafilme menshi cyane nagiye ndeba atandukanye, hari aho sinema nyarwanda imaze kuva, hari n'aho imaze kugera. Ubungubu kabisa aho sinema nyarwanda igeze hararyoshe. Kugeza ubu mu Rwanda hari ijambo riharawe cyane ryitwa Slay Queen, wowe aba Slay Queen bafata ute? Njye rero aba Slay Queen. Ubundi aba Slay Queen ni bantu ki? Abantu bafata bitandukanye, ariko kuri njye uko mfata Slay Queen, kuri njye mbona Slay Queen ni umukobwa icya mbere cyagomba kuba afite amafaranga, ntabwo ari menshi ariko agomba kuba ayafite, kuko Slay Queen ni umukobwa wiyitaho, wambara neza nyine tu wa mbebe ureba ukavuga ati cyakoze, agomba kuba yambara neza, ari mwiza, afite amafaranga, uwo nguwo niwe muntu njyewe nita Slay Queen. Kandi ari wa muntu uzi gushaka amafaranga, gushaka amafaranga si ngombwa ngo ufite akazi, ushobora gushaka amafaranga mu buryo butandukanye. Yes, uko ndakeka nka Slay Queen igira akazi, akazi wenda bagirana ko kuba wowe wabareba bitewe n'uko biyitayeho ukayoba kayabahayo aho wowe wakoreye wowe kuko we akayagukuramo nta kintu we ashora ku mubiri we endane nawe ukaza usa n'uyamuzanira uyamumenaho gusa. Yes, kuko nawe hari wenda ushaka kuba wavugana nawe kandi kuvugana nawe byonyine nabyo bisaba akazi, kugira ngo uvugane nawe nabyo bisaba akazi. Harya kugeza ubu hari umuntu ushobora kwemera ko ari Slay Queen? Ya barabyemera kuko Slay Queen ega ntabwo ari nuko abantu babifata bitandukanye, ariko Slay Queen ntabwo ari ikintu gisebetse. Slay Queen ubundi ni iki nyine? Slay Queen ni umukobwa icya mbere cyo agomba kuba ari mwiza, ikindi cya kabiri yiyitaho, nyine ni wa mukobwa ugaragara neza. Yes. Reka noneho ngaruke ku muco nyarwanda, nkunda kubaza mu biganiro nkora nkunda kubaza ibintu byinshi, ariko noneho nkagaruka ku muco nyarwanda. Kera hari ikintu hari umuco wakorwaga, umuco wo guca imyeyo. Turi kuri kamera. Umuco wo guca imyeyo, wowe umuco wo guca imyeyo wumva ute? Sinjye kubeshya ibyo ngibyo ntabwo mbizi. Ntabwo ubizi? Ariko byabagaho. Ya byabagaho, twaranabyumvishe wenda tukiri abana, bamwe barabinegrije abandi barabikora, ariko wowe se ubifata ute? Kuri njye mbifata nk'ibintu bisanzwe, mbifata nyine nk'umuco nyarwanda tu, ku buryo buri munyarwandakazi wese uko biri kose wabashije kubyumva akabiha agaciro, ubu tuvugana wenda hari uko afatwa n'abo baziranye. Ese wumva hari itandukaniro ryaba riri hagati y'abakobwa cyangwa se abadamu baba barakoze umuco? Kuri ubu ngubu wenda rishobora kuba rihari, ntabwo mbizi, ariko kuri wowe se wumva ryakabaye riri? Kuri njye numva itandukaniro rihari ni uko wenda umwe uwo nguwo wakoze wacimye wenda reka tubivuge gutyo yubahirije umuco nyarwanda, uwo nguwo utarabikoze ntabwo yawubahirije. Ariko tena tukagaruka, hari abakunda babikoze, hari n'abakunda batarabikoze, nyine ubwo ugezeho ugasanga ntabyo yakoze kandi wikundira babikoze, nyine tugenda. Ubwo inama wowe watanga bari igihe? Inama natanga ni ukubahiriza umuco nyarwanda, cyane ukubahiriza umuco nyarwanda, kuko kamere nubwo twaba star ariko tugomba kugendera ku muco nyarwanda. Turimo kugenda tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu, wumva ari iki wasaba abari b'abanyarwanda b'abanyarwandakazi? Icyo nasaba abari b'abanyarwandakazi ni ukwiyubaha nk'abanyarwandakazi, bakesha agaciro, bakagerageza nyine no gukora ibyo umuco nyarwanda ubasaba, kugira babashe kwitwa abanyarwandakazi buzuye kandi bujuje ibyangombwa. Reka nongere nkubaze akabazo kamwe, iyo ugeze ku muhanda ugahura n'umuntu usabiriza, mu mutima wawe hazamo iki? Biterwa n'ikibazo afite. Hari umuntu ushobora kuba asabiriza ubona ari umuntu ushobora kuba ashoboye kuba yakora, uwo nguwo nkugezeho nyine mba numva
uri gusabiriza cyo n'ikimwe ariko nta kindi kintu nagufasha ariko hari umuntu rebe ukabona kubasabiriza nawe ntagarira niki nakora ubona nta bundi buryo ari gukora uwo nguye mugezeho mfite ubushobozi cyangwa se mfite cyo namufasha ndamufasha ariko uwo nguwo ngezeho nkasanga ndagira ngo utange ubutumwa ku kwirinda icyorezo cya COVID-19 ni wowe nkawe nk'umusitari wumva ari igiki cyakorwa kugira ngo turusheho gukomeza kwirinda icyorezo cya COVID-19 noneho reka angaruke dusoza mu Rwanda ninde mukinnyi wumva ukunda cyane mu Rwanda umukinnyi numva nkunda cyane Makacha nje sina namuzi amita Bahati akina muri Serivita Mbaya CR niwe mukinnyi ukunda asanzwe bimenyereye se cyangwa nuko nawe ari umuvuruka iyo niyo seri yonyine akinnye ariko uko ayikina bigaragaza ko hari benshi arusha experience yo gukina kandi bamaze gukina amaseri atandukanye yes okay ni byiza cyane icyo twakora kugira tubashe kwirinda icyorezo cya COVID-19 karaba amazi meza n'isabune gasigamo byibuze umwanya wa metero cyangwa metero imwe n'igice igihe uri kumwe n'abantu benshi kudasohoka mu nzu iwawe nta gapfukamunwa wambaye ibyo ngibyo byadufasha ku rwego rwo kwirinda COVID-19 icyo kintu numva cyakorwa agapfukamunwa ugomba kukambara igihe uvuye iwawe cyangwa se igihe ugiye ahantu hari buhurire abantu benshi ugomba kukambaye uvuga ngo ipopotame iki ipopotame ipopotame urakoze ya reka tubashimire mwese mwabanye natwe mu kiganiro cyacu kiganiro ni ikiganiro dukorana n'ibyamamare bijye bitandukanye bya hano iwacu mu Rwanda ndetse tukanababwira ibyegeranyo ku byamamare bijye bitandukanye yaba hano mu Rwanda muri Afurika ndetse no ku isi muri rusange kuri uno munsi twari turi kumwe na Oliver akaba ari umukobwa wa hariya rwose mu karere ka Rubavu ku mazi neza hariya aho yari arimo kutubwira ku rugendo rwe muri sinema nyarwanda ndetse anatubwira imigabo n'imigambi afite anatubwira ko umuntu wese uri tayari kuba yakorana nawe mu kuba yamukinisha muri filime runaka ndetse nize wamutera inkunga mu kuba yakina filime ze bwite muri rusange turabizi ko abantu mufite amafaranga ni benshi ibigo bya leta ibigo byigenga amawoye nije mushobora kuba mwatanga ubutumwa mu buryo runaka hari nk'abantu mukora ubukangurambaga bugiye butandukanye tuvuge nko kurwanya imirire mibi murumva ko aba ni abantu mushobora kugenda mwiyambaza mukagenda mubakoresha mu buryo runaka bugiye butandukanye njye rero reka mbabwire ngo nari Imana na Jean Paul ikiganiro cyo kirakomeza ni ikiganiro tuzajya tugenda tugera ahantu henshi hagiye hatandukanye kambabwire ngo bye bye ciao ciao komeze ukore subscribe kuri Sweet TV Rwanda nimba utarayikora ubundi nawe ujibona ibiganiro byinshi bitandukanye bye bakunzi ba Sweet TV Rwanda dukomeje kwagura ibikorwa ndetse n'ibiganiro mutegurirwa buri munsi kuva ku isaha y'isayine muzajya mudukurikira live kuri Sweet TV Rwanda online muzajya mukurikira ibiganiro bitandukanye nka amateka n'u Rwanda muzajya mutegurirwa na Imana Rwanda Jean Paul ikiganiro umuryango ubereye mutegurirwa na Sister Mishu byenda gusetsa kubakunda gutwenga muzajya mutegurirwa na Shabuka Comedy Team ikiganiro Life Today mutegurirwa na Dabobi ndetse n'izindi gahunda mutegurirwa ni mu gihe gito kandi mukadukurikira kuri application yacu ya Sweet TV na Sweet Radio Online tubibutse ko ubusanzwe kandi tubakorera digital marketing dutegura ubukwe no kubuyobora protocol mu birori bitandukanye kuyobora ibiganiro yaba online ndetse no kubitambutsa documentary na video z'ubwoko bwose yaba gukamera ubukwe ndetse no gukora indirimbo z'abahanzi ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 0788 96 93 20 cyangwa utwandikire kuri WhatsApp 0783 04 75 78 Sweet TV and Sweet Radio, we are here to advertise your business.